Ese koko Jose Mourinho yaba agiye gusubira muri Real Madrid? Iyi ni inkuru iri guhwihwiswa, iri gutigisa isi y'umupira w'amaguru. Ni nyuma y'ibihuha byinshi bimaze bivuga ko uyu mutoza w'ikirangirire ashobora kugaruka mu ekipe ya Real Madrid muri uyu mwaka. Jose Mourinho ubwe yashyize ukuri kwe ku mugaragaro. Ariko rero muri iyi video tugiye gusesengura ukuri bivugwa byo gusubira muri Real Madrid, icyo Mourinho yabivuzeho mu buryo burambuye. Uko ameze ubu ngubu muri Benfica, amahirwe yo kongera kubona Mourinho muri La Liga, impamvu ishobora gutuma Mourinho agaruka cyangwa akaguma ahari. None wari uzi amateka ya Mourinho akomeye cyane muri Real Madrid, aho yahanganye bikomeye cyane na ekipe ya FC Barcelona? Iyi video yose rero igiye kuguha ibisobanuro byose utari uzi. Reba kugeza ku musozo, harimo ibanga nagusigiye cyangwa tip mu minota ya nyuma. Ukeneye kumenya niba ibi bintu bivugwa nk'ibihuha cyangwa hari ikindi kintu gikomeye kiri gutegurwa nyuma y'aya marido. Nimba ukunda rero amakuru y'imikino, kanda subscribe kugira ngo utazajya ucikwa n'izindi nkuru zishingiye ku mupira w'amaguru. Maye iminota mikeya rero mwinjize kuri iyi dosiye ya Jose Felix Louis Mourinho ikomeje kuvugisha benshi cyane. Ubundi mu mupira w'amaguru w'i Burayi amazina akomeye ahora agarukwaho cyane kenshi, ariko nta zina nanone rihora ritavugwaho nk'irya Jose Mourinho. Uyu mugabo azwiho ubuhanga, imyitwarire itangaje ndetse n'amagambo akomeye. Yongeye kuba inkuru ishyushye nyuma y'uko havuzwe ko ashobora kuza gusubira muri ekipe ya Real Madrid. Ariko se koko ibi byaba biri kuvugwa byaba ari ukuri cyangwa ni ibihuha nk'ibindi byagiye bimuvugwaho imyaka myinshi? Ubundi se iyi nkuru yatangiye ite? Mu minsi ishize ibinyamakuru byinshi byo mu Burayi byatangiye kuvuga ko Jose Mourinho ashobora gusubira muri Real Madrid muri uyu mwaka w'imikino wa 2026 ushyira 2027. Ibi byahise bikurura impaka zikomeye ku bakunzi b'umupira w'amaguru, cyane cyane abazi amateka ye muri iyi kipe. Wibuke ko Mourinho yigeze gutoza Real Madrid hagati y'umwaka wa 2010 na 2013, aho yigeze guhatana bikomeye cyane na FC Barcelona, anegukana ibikombe bikomeye birimo na La Liga. None kugeza ubu ngubu se ubundi Jose Mourinho we abivugaho iki? Mu kiganiro n'itangazamakuru mbere y'uko umukino w'ikipe atoza ya Benfica, Jose Mourinho yahakanye yivuye inyuma ibyo bivugwa. Jose Mourinho ubwe yagize ati: "Nta muntu n'umwe wigeze ambwira ibyo ngibyo. Maze imyaka myinshi mu mupira w'amaguru, namenyereye ibihuha nk'ibi ngibi. Ababivuga ntago nzi ahantu bari kubikura." Ibi bivuze ko kugeza ubu nta biganiro afitanye na Real Madrid, nubwo benshi bari bamaze gutangira kwizera ko bishoboka ko yagaruka. Mourinho yagaragaje ko ubu ngubu yibanze cyane gusa ku nshingano afite muri Benfica, aho asigaranye umwaka umwe ku masezerano ye. Ibi bituma bigaragaza ko nubwo yaba afite amateka akomeye muri Real Madrid, ari gushyira imbaraga ze mu kazi ke kugeza ubu. Mu mikino iri imbere, Benfica ifite gahunda ikomeye harimo guhangana na Famalicão, Sporting Braga ndetse na Estoril Praia. Iyi mikino izagaragaza niba Mourinho ashobora kongera kubaka izina rye muri Portugal. Ariko kandi Mourinho ntiyagarukiye aho gusa, ahubwo yanatanze igitekerezo gikomeye ku batoza bahora bahindura amakipe, aho yagize ati: "Iyo umutoza amaranye igihe kirekire n'ikipe, ayubaka neza kandi akayimenya byimbitse." Aho yatanze urugero ku makipe nka Arsenal ndetse na Manchester City. Aya makipe amaze igihe kinini cyane ayobowe n'abatoza bamwe, bigatuma agira umusaruro kandi umusaruro mu by'ukuri uhoraho. Nubwo Jose Mourinho yabihakanye, amateka y'umupira w'amaguru atwereka ko ibintu bishobora guhinduka vuba vuba. Abatoza benshi bagiye basubira mu makipe yabo ya kera, cyane cyane hari impamvu ziba zikomeye, ariko kuri ubu. Ukuri guhari ni uko nta biganiro birimo, nta cyemezo kirafatwa, ni ibihuha bivugwa. Ariko kenshi na kenshi ibihuha bikunda kurangira bihindutse ukuri. Inkuru ya Jose Mourinho no kugaruka muri Real Madrid iracyari ku rwego rw'ibitekerezo n'ibihuha gusa. Nk'uko bisanzwe mu mupira w'amaguru, ntawakwirengagiza ko ibintu bishobora guhinduka igihe icyo ari cyo cyose. Ese wowe ubibona ute? Mourinho yagakwiye kugaruka muri Real Madrid cyangwa agume yubaka amateka mashya muri Benfica? Amateka yo azabisobanura, ariko we mbwira muri comment uko ubitekereza.